Bakina kwiza sinema inuje sine yasoje sine anahembwe gusa ndakuzi ibyo nibyo byumva kurusha abandi umutima mwiza ntabwo nzabayagira usanga agiye kuyobaiwe ngo sindiga teta niyo byokurya ugomba gukunda Sara nkamukunda kandi mugomba gukundana sibyo murabizi ko mfise ubukwe mu kw'icumi mu Burundi kandi ibintu byinshi nabiteguye ndi hano I'm going to go to the house. Bingana no kugushyira Sama no bagabo Sararo kuri tamenye ko muri Cedric no muryango Uzwa ni iki? Wowe sari ye namo fasha umbabarire tumugeze kwa muganga Moses mbabarira ukabyara kwa mbabariye ko konje nkugana muvunye mbabarira mbabarira rwose ni wowe nje ngana umuryango ni wagize uruhare mu gutwara ubuzima ku ruhande rumwe ndababaye kwa kugiye akurundi dishimwe na none kwa kugiye kwiba yego Sir, you did that is going to eat. Kitchen or something, I'm not in a city.